Reka noneho tujye ku kindi kintu. Ndizera ko ushobora guhita ukeka icyo ari cyo. Ubu noneho nibijyanye n'ibindi bya politike ibihugu politike yagutse akarere cyangwa se ibindi, bitewe nuko bitugiraho ingaruka cyane. Tito urahari? I want to know where you are around. I want to Maza kugira menye nimba uhari. You know, in actual fact, Mu byukuri cyacu kivuye kure. Ewe, ntikiravayo neza. Turacyavayo. Acyari byinshi. Impamvu mvuze Tito, it's a bit of our history ijyanye na what happened to us. bifitanye amateka n'ibyatubayeho. The genocide, the tragedy. Ndavuga agahinda ka jenoside. They want to build on it to tell you some other things. Ndatujyana ku kindi kintu. The genocide that happened. Jenoside yabaye. There are indications of things that happened as far back as Hari ibimenyetso by'ibintu byabaye kuva mu myaka ya za 60 continued. Gukomeza. Nubwo we also have people who would say Nubwo dufite abantu bavuga ko it's an exaggeration, really nothing happened. Ukabya mu zukuri nta kintu cyabaye. Or what happened, Cyangwa se ndi byabaye I think was bound. batekereza ko byari ibintu byagombaga kubaho cyangwa se byari bitegetswe ko kubaho. Abantu bagifite ibiganiro nk'ibyo ngibyo. But I wanted to say something. Ariko ndashaka kuvuga ikintu. I don't say it a lot. It comes to my mind. Ntabwo nkivuga cyane nuko kinje mu mutwe. You were one of those. Twari turi kumwe mu 1991 i Paris. Munama na Paul de Jou. Is a name I cannot forget. Iryo zina sinshobora kuryibagirwa. Ariko ndibuka bihozagara, ndibuka wari uhari nawe cyane. Oya, ariko ahubwo naje mbere. Twarahagusanze. Niyo mpamvu na confuse. Abo najyanye nabo mu nama ni bande? Ari bihozagara wari wazanye na doctor. Nande? Dr. Ndahiro ngira. Dr. Ndahiro, but I remember we were like 5. Ariko ndibuka ko nk'abantu batanu. Okay, but at least we told you the story. Ariko nibura twakubwiye inkuru uko yarangiye. Yego ndabyibuka. Yicarira. Two things happened. Hari ibintu bibiri byabaye. And I'm saying this because ndabivuga kuko vuba hangaha haje ikindi kintu came up that was a bit disturbing. cyashyaga nk'igutesha umutwe. We were invited. Twatumiwe RPF. Nka RPF. FPL. Tujye Paris. Aho twagombaga guhura n'abantu bo muri guverinoma ya Habyarimana. Kuko baribukije ibyo twe twababwiye ku bijyanye n'amahoro. In fact, mu zukuri the RPF FPL for which I was chairman, iyo nari umuyobozi wungirije n'imbere umuyobozi wungirije insisted I should not go. Bavuze ko ntagomba kugenda. Baravuga ko baturabizi hari ibintu byabaye kandi biri kuba hari muri 91 mu kwa 9. 91 ni 91 91 muri Nzeri.
the end of 91. iherezo rya 91 The end of 91. iherezo rya 91 yego nizo rwose bishoboka ko byari 91 mu kwezi kwa 9 ku itariki 22. So abantu bansabye kutajyayo kuko hari akajagari ndetse batekerezaga ko hangikijwe n'umutekano wanjye n'ibindi. Ariko nakomeje kuvuga ko mbwira abantu twe turi kumwe mu nama bambwiraga ngo ntingeye ndabani ntagenda bari bansabye kandi bari bivuze ko ari ngomba kuba muri bagomba kujyayo ariko ndavuga nti niba dufite ubushaka kujyayo twamwohereza dufite chairman bati oya oya dushaka wowe kandi nibyo byateye impungenge abantu bacu bavuze bati sinkwiye kujyayo ariko ndabinginga naravuze nti ndagiye kuko nintagenda nintagaragara ntituzigera twumva bazatekereza ko turiyo gusa turangwa gutyo gusa turwana tudashaka amahoro nuko njyayo rero ibintu bike rero ngiye kubabwira kuri ibyo mbere ko mbabwira ibindi twagize inama igitondo nahuye n'abantu bakeya umwe yari umugabo wari umuyobozi mukuru w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa uwo mugabo yitwaga Paul naramukurikiye nyuma aza kuba ambasaderi muri Mexique hanyuma ajya ahantu runaka ubu ni umusaza ushaje nkanjye mu myaka 90 agomba kuba wenda ari na 90 irenga 96 n'ibindi. Iyo twahuraga n'umuhungu wa Mitterrand narakubiswe ngo kubera ko ntavuga izina rye neza abwira mu nama uyu mugabo Paul Diju yakomeje kuntunga urutoki mu maso akambwira ati mugomba guhagarika kurwana. Nagerageje gusobanura navuze nti urabona ko twe twishimiye intambara ariko turwana kuko tubikunda turi kurwana. Nagiye mu mateka mwereka n'ibindi yongera gushimangira hanyuma mu biganiro yishyushye mu z'ukuri narababaye gato naramusubije mu buryo bumwe ndabona ni oya ntugomba kumbwira guhagarika ku Rwanda mu gihe mudakora ibyo urabizi nubwo ati ariko urabizi nubwo bafata Kigali ntago muzasanga y'abantu banyu uko yambwiye nibyo yambwiriye mu nama. Mbere na mbere ntago nashobora kumva ibyo ari kumbwira nshaka gusobanura niki uzasanga abantu bacu ariko mu buryo butaziguye byasonaga ko bazicwa. Rero inama yararangiye yari nziza kandi twe tugiye gusohoka duherekeje muri koridoro hanyuma aravuga ati ndizera ko tuzahura ubutaha arimo gutukana ubwo uri umuyobozi w'ingabo nshya z'u Rwanda tuzongera duhure. Naravuze nti yego bwana. Nayavuze nti niba ibyo bizabibayeho menya neza ko nzabikora neza. Ibi nibyo namubwiye. Rero nagombaga kurara ijoro rimwe ukahava kundi munsi ukurikiyeho
hari hoteli yari duteguriwe naryamyemo ndatekereza ko ari Hilton Hotel. I was with Ndahiro and Nari kumwe na Ndahiro na Tom by'abagambo. So in the middle of the night at 3, Nuko mu gicuku nka saa 4 a.m. 10 za mu gitondo I woke up to this nakangutse mbona light in the room matara mu cyumba yaka and about 6-7 people n'abantu bajya batandatu cyangwa barindwi in the room with mu cyumba bafite imbunda, they were not putting on uniform, batambaye imyambaro y'akazi, bambaye amakoti n'ibindi. So and I woke up, I say, who are you? Ndakanguka ndavuga muri bande, niki kirimo kuba hano? Then one of them Imwe said, muri baravuga ati, he spoke in English. You hear yavuze mu cyongereza, uramwumva? Ndetse avuga icyongereza. Rero nari ndi ahantu hatariho. Then they said, who are you? Hanyuma baravuga bati ninde? Say, where are your documents? Bati twereke inyandiko zawe, zana isakoshi yawe. Mbere uko nyifungura bari bayimennye. So I kept asking, who are Ariko you? nakomeje kubaza muri bande. Then as I was doing that, Ubwo nakoraga ibyo, ubwo narebaga mu muryango uhuza icyumba Dr. Ndahiro and cyanjye naho Ndahiro Tom Yavuze na Tom byabagamba staying. bari I saw they were sitting down. nabonye bari bicaye bambaye amapingu. For me, they didn't put me in. Ntabwo bigeze banshyiramo amapingu. So I asked people, I said, Nabaje abantu ni iki kirimo kuba? They, a bit rough, but Twisekera ahubwo so they took us. none baradufata badushyira ahantu runaka muri gereza. I didn't know. It was my first time. Bwari ubwa mbere ngewe ngeze i Paris, And my first time to be in prison. kandi bwari n'ubwa mbere ngeze muri gereza. So, hopefully the last. Ndatekereza ko nabwo bwa nyuma, ariko Time I haven't been. ngomba kuba naragiye muri gereza. So they put us in the log somewhere down in the Badushyize ahantu mu cyumba cyo hasi y'inyubako and left us there. maze badusiga aho ngaho barigendera. Then later on, people Nyuma showed y'aho up abantu baje ahagana saa 9 z'amanywa, around 3 o'clock. In fact, why I remember mu by'ukuri impamvu nibuka that Bihozagara was around, ko Bihozagara I yarahari, didn't know where we had been taken. I don't know hari baza aho they were twajyanywe, assisted by sinzi uburyo some bafashijwe n'abantu bamwe bo mu Faransa whom they knew. bari baziranye. Then we saw Hanyuma twabonye Jacques Rabunal and Bihozagara. na Bihozagara, Very good friend of ours. muri aba ari inshuti yacu magara rwose Carbonal yo muri Amufaransa. They showed up in that basement Badusanze aho hantu munsi y'ubutaka twari twashyizwe, because I think kuko nakeka ko they had known bari where we bazi were. aho twari turi, They had tried to give kandi us bagerageje food. I kuduha refused ibiryo to eat. ndabyanga. Nanze kurya ibyo bikurya, Not nabwe eat anything in that ko ntagiye prison. kurya icyo kurya muri iyo gereza. So they brought us bread. I Nibuka ko remember, batuzaniye milk, umukati n'amata, pints of milk and bread for us. amata n'umukati, Refused to eat, kuko twari twanze kurya ibyo kurya bya gereza. Then they even wanted to Hanyuma bashakaga no intervene us. kutubaza, Well, they did. They kandi wanted barabikoze. to put, Bashakaga to use a polygraph. gukoresha polygraph kuri Lie jyewe, detected. bashaka gupima niba umutima utera I neza. refused. Nabyanze. Nabwiye ko ntagiye kugira icyuma gipima ibinyoma na gato. Kill me there, they- Navuze niba bashaka kunyica banyicira aho ngaho nta kibazo. In the end, they say, whom did you meet? Noneho nyuma aravuze ati ko se mwahuye nande? That man, Avuze uwo mugabo Paul Jour. Then said, who else? Hanyuma avuga undi ninde? I said, Navuze ni Christopher Mitterrand. I said, Mitterrand. no, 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 no. Uwo mugabo wari uje arabaze, It's oya, called Jacques Christopher yitwa Mitterrand. Jean Christopher Mitterrand. So they told me, repeat. Nuko I arambwira said, ati no, mbisubiremo. Navuze nta oya, sinzira bisubiramo rwose. I said, I'm not the one who Navuze nti gave him sinjye wamwise iryo zina. names. So anyway, in the end, Ariko rero amaherezo the night around mu ijoro ahagana saa 2 z'ijoro ryakurikiye, they released us, and baraturekuye, that night I left. maze muri iryo joro ndagenda. I drove from Paris Navuye i Paris to Brussels. njye i I Buruseli, was to take a aho plane nagomba the next gufata day, indege ku munsi ukurikiyeho ngasubira come back home. mu rugo. Now,
I'm saying this. Ubu niho ndavuga ibi This story. mbabwiriye inkuru The fact that somebody actually ko hari umuntu implied wavuze ko hari that something was going to happen ikintu to kigiye our kuba people, ku bantu bacu, meaning even if you take, avuga ko niyo mwafata Kigali you will not find your people there. muzasangamo abantu banyu, You will not find them alive. muzasanga ari bazima. Then later on, connecting that with Hanyuma the history, yo kubihuza what n'amateka, happened eventually, akuvuga n'ibyabaye amaherezo yabyo, I could not but conclude ntashobora kureka gufata umwanzuro that was the meaning. ari bwo They were buryo privy to what was going to happen. bari barimo gusobanura ibyari bigiye kuba. Now, in the most recent thing, Rero we mu now bimaze iminsi biri switch to kuvugwa, something next to us and the recent, bimwe biri ku ruhande rwacu, and I will bring up, kandi ndavuga you know, Rwanda batuze u Rwanda has had many problems, rwagize ibibazo byinshi mu karere, especially with Congo, cyane cyane ibibazo bifitanye na Congo for all these years actually. muri iyi myaka yose 2 years, mirongo itatu n'ibiri. 2 years are problematic. And when you look at the story, Iyo urebye iyi nkuru, these genociders who abajenosideri went to Congo, bagiye muri Congo, by the way, whom we had the opportunity nibwo this last twagize time, amahirwe when was it, 2 ubushize weeks ago, how many mu weeks? byumweru bibiri bishize, ibyumweru bingahe, ubwo twagiraga Unity Club igikorwa cya event Unity here, Club hano in the same room, mu when cyumba kimwe turimo aha ngaha, ubwo abantu banyuze muri ayo mateka yose, these senior commanders of abahoze ari abayobozi FDLR, bakuru ba FDLR, when one of them igihe sitting umwe muri bo there yicaye hano told us akatubwira a very comprehensive, inkuru yuzuye interesting story, kandi itangaje, because he was there. kuko He yari was in- ahari, For yari him, he arimo. was not saying things he Ntabwo just yavugaga heard. ibintu gusa yumvise ku bantu bamwe cyangwa se abandi, He was part of it. yari umwe muri bo. He told us Yatubwiye all the places he moved to ahantu hose yanyuze, aho yimukiye, in Congo, muri and Congo, the officials he worked abayobozi with, and bakoranye, his colleagues who abagenzi be, up to this day kugeza have uyu been, munsi integrated in the armies binjijwe and mu other ngabo institutions in n'izindi Congo, nzego muri and Congo, and he named kandi them by nawe names. yatubwiye n'amazina. He told us the story of Yatubwiye inkuru y'uko yagiye i Burundi, n'ibyo yakoze byose, abantu bahuye, ibyo bakoze, abakiriyo cyangwa se abagiye, abapfuye, I mean, he's an encyclopedia on this. bose ni igitabo cy'amateka kuri ibi And ngibi, he actually kandi koko was part of it. yari umwe He muri told bo. us, those who Yatubwiye aha ngaha, I mean, who were here saw bari hano barabyibuka, it on television. abandi babibonye kuri televiziyo. And he has Kandi notebooks, he has pictures, afite he has amakaye, afite evidence. amafoto, afite ibimenyetso, But ariko forget about all that. mubaye nk'abibagiwe ibyo, The story has always been. inkuru yahozeho. And he told us, you remember, he Muri told ko us yanatubwiye even ko of the connivance of hari the n'ubufatanyacyaha bwa Loni, the abantu bashinzwe peacekeepers. amahoro hariya, Yes, they worked with, ngo bakorana nabo, selling gold bagurisha together, zahabu, they were involved in timber, bakorana mu bucuruzi business, bw'imbaho, agriculture, mu buhinzi, and, you know, named places, kandi aza people, ahantu and havuzwe where. amazina n'abantu, It's just so. kandi ko bimeze. But despite all that, Gusa hirya y'ibyo, up to this day, you will kugeza hear uyu people munsi say, uzumva abantu bavuga bati FDLR don't exist. ntibaho. The UN, there's something, there are some experts, Hari abantu bitwa ngo impuguke, groups of, group of experts. itsinda ry'impuguke, They'll tell you all those stories. bazakubwira izo nkuru, That story doesn't ni nk'ari exist. inkuru rwose y'ibintu bitabaho, Or if they say it, cyangwa they niba say it babivuze so bavuga mu lightly buryo bworoshye, that you should believe it uburyo doesn't wakwizera ko matter. nta n'icyo batwaye.
Okay. So it goes on and then Rero birakomeza hanyuma some of these leaders bamwe muri aba bayobozi in the region mu in karere Congo or Burundi abakongo n'u Burundi bakavuga ku Karubanda uburyo which side n'uruhande there bariho and their intention and even what they have said on ndetse n'ibyo camera, bavuze kuri kamera somebody will want to convince you umuntu agashaka kugerageza no, it's not kukwemeza ko atari bo it's not them, sibo it's some advisors. ni abajyanama bamwe No, but he said it. ariko yabivuze Whether it is an advisor who yaba ari wrote it on a umujyanama piece of wabyanditse paper and kuri uru the president rupapuro read it, hanyuma perezida akabisoma it is no longer advisor, it aba is the bikiri man who by'umujyanama read the ni uwabisomye thing. So they will keep you telling you it's bazakomeza kukubwira ibyo now, none not even for a bit. nanabivugaho byinshi I don't believe sinemera ko ordinarily. sinemera mu buryo busanzwe mu mvugo z'ibinyoma I really don't. oya simbyemera ibyo ngibyo But when you have people ariko iyo ufite abantu uzi who are there baba bahari babaza ibibazo bimwe tending it's bavuga ibintu bimwe kandi even when you explain nubwo wabasobanurira baragaruka bakakubwira ibyo bakubwiye ubushize bivuze ko bashaka ko wemera ibyo bakubwira or what they want, cyangwa se ibyo bashaka not the facts you are atari presenting. ukuri ubagezaho So it's really like saying, rero ni nko kuvuga better change your mind and hindura start ibitekerezo seeing it byawe like I see. utangire kubibona nk'uko babibona Anyway, uko biri kose all this has resulted ibi byose byavuyemo ibizo dufite ubu and I also want to kandi remind ndashaka no kubibutsa then I've said hanyuma it nongere again, mbivuge I hope you have had nizeye time ko to cross-check mwabonye umwanya wo gusuzuma wenda the story, inkuru truth about it. kuri kwayo This conflict we have iyi ntambara dufite mu burasirazuba bwa Kongo did not start from ntiyatangiriye and was not started by Rwanda. kandi ntiyatangijwe n'u Rwanda na gato But somehow the plan I ariko think gahunda before nkeka ko yari hari imbere was to make it a problem of Rwanda. yari iyo kwigira ikibazo cy'u Rwanda Again, to tie into the story, kongera kwihuza n'inkuru story of where everything that y'aho has ibintu happened zose is not in the byabaye village, atari undi it is muntu uwo ari we Rwanda wese that caused wabikoze it. ahubwo ngo ni u Rwanda rwabiteye That must cyangwa se carry nirwo the rugomba responsibility. kubigiraho inshingano That I think that needs somehow nkeka ko your minds bigomba mu bitekerezo byanyu by gathering facts. guhuza ukuri gukusanya amakuru That problem needs to be settled. uburyo icyo kibazo kigomba gukemurwa Our, gusa si intambara yacu we didn't cause it, twese twayiteye and we did not originate from nta nubwo here yaturutse ahangaha by any means. mu buryo ubwo ari bwo bwose ntabwo turi ku ruhande rw'iriya ntambara Except uretse for being kuba associated dufitanye ikibazo with the saying, oh, this is M23, the story n'abavuga that was ngo there 2012, makumyabiri na gatatu bashaka kuvuga inkuru muri cumi na kabiri kandi yari imaze imyaka 10 itarakemurwa cyongeye kugaruka kuri twebwe iki But the kibazo same people, aba bantu bamwe in fact, one time we're in Nairobi, we mu had a by'ukuri meeting rimwe igihe bari i Nairobi twagiranye inama of state n'abayobozi b'igihugu at the beginning of this conflict. mu ntangiriro z'aya I had the makimbirane opportunity to ask nagize amahirwe yo kubaza President perezida in the same meeting. I said, muri iyo nama I said, President, mubajije nti perezida how has this become ikibazo cyabaye Rwanda's? cy'u Rwanda gute How has it become? ni This gute is not anything started by us isi ikintu cyatangijwe natwe or didn't come from Rwanda. cyangwa se ngo Why? gituruke mu Rwanda kubera iki He just hesitated ntangira kujijisha and I told him, I asked him, I said, ndamubaza "Do you know, are you aware of the fact that actually that whole urabizi neza those ubundi mu areas by'ukuri around turiya duce twose twa Rucu have more or n'ahandi less been taken over by FDLR. urabizi neza ko turiya duce twose twari twagaruwe na FDLR bagashyiraho abakoresha abaka imisoro bashyiraho za bariyeri hesitated and said, yavuze ati ndabizi ngo yabyumvisheho
This was his answer to me. ibyo He byansubije said, so what do you think FDLR is there doing? nenda maze ni FDL utekereza ko Why do cyari you allow them to be? kuki mwemerera And gukomeza I've ko asked hari to work with you ko twagusabye gukorana kugira ngo to address that problem. dukemure icyo kibazo Together, you have dufatanije ukabyanga Now, before that was over, mbere yuko ibyo birangira another president offered an undi mu perezida explanation yatanze ibisobanuro and where those people abo originated from bantu bakomoka when they went to fight in igihe bajyaga kurwana muri Burasirazuba bwa Kongo saying it came Vuga from his ko abo bantu bavuye mu gihugu cye country. barwanaga baturutse mu gihugu cye So, and every time kandi igihe I brought cyose up this issue, naganiraga n'abantu kuri iki kibazo nababwiye kuki mwagize iki kibazo icy'u Rwanda kandi atari ikibazo cy'u Rwanda ni ikibazo cya Kongo n'abaturage babo kandi kiba ikibazo cy'u Rwanda gusa iyo bigeze kuri FDLR kuko kigomba gukemurwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi gikemuwe namwe ubwanyu mwe b'abakongomani cyangwa se Loni ikorera hariya bafite ibihumbi byinshi byabo bazakemura icyo kibazo ngo babuze gutera igihugu cyacu cyangwa se twebwe ubwacu tuzakikemurira Eventually, that's how we were drawn into uko niko this matter. twakuruwe muri kino kibazo rero Now, for the recent things. kuri ibyo bintu bimaze iminsi yo kuba rero I try to cut a very long story short. cyagabanya kujya bita ku bintu inkuru ndende A lot of manipulations started happening. amayeri yatangiye kubaho baduhamagara umunsi umwe tujyana munsi mu mugura mukuru umwe baduhamagara tujya Rwanda tujyayo tuganira ku bintu kandi dushyira ibintu mu buryo twatekerezaga ko bigomba wenda gukemurwa icyo gihe ntibyagenda neza noneho ubutaha dutumirwa ku Gidoha hanyuma tugidoha hanyuma tujya Washington hagati aho twagiye Dar es Salaam tujya Nairobi tujya tuvuga kuri ibyo ngibyo ariko hari ikintu kimwe cyari gihari Kongo cyangwa se abayobozi wenda ba Kongo ntibashakaga amahoro bashakaga gukomeza gushyigikira FDLR ngo idutere mu by'ukuri nyuma baje kwifatanya n'ibindi bihugu ingabo zabyo muzi inkuru ya Goma Bukavu n'ahandi So, but we told them, just help us deal with karababwiye ngo ariko FDLR. mureke dufatanye duhangane n'ikibazo cya For us, FDLR we will not, kandi kuri twe but in the end, something ariko came up. amaherezo It's like, haje by the ikindi way, kugaragara ikindi you should also, it's like even now when we talk nk'ubu ngubu about turi kubivuga rwose removing defensive baratubwira ngo measures tuvane and so ingamba on and zacu so forth, z'ubwirinzi which will come n'ibindi later. n'ibindi nibyo biza nyuma They say Rwandan troops bakavuga ingabo must z'u Rwanda go out of zigomba Congo kuva muri and so on. So Kongo we say, n'ibindi yes. yego tukavuga ngo yego You know, for many of these uzi ko people, benshi muri aba bantu they actually, by that, they mean that even basobanura ko M23 will be na pulled M23 back into ngo izasubizwa mu Rwanda nibyo bavuga That's something hidden behind. ibyo nibyo bintu byihishe inyuma They y'iki expect us ni nk'aho bategereje ko receiving tuzashyiraho M23. M23 hano Now, that goes into a long debate. ibyo rwose byagize impaka ndende Or not, byaba ari byo cyangwa se wenda atari byo how these people ni gute are Congolese bari abantu b'abakongomani or not. atari abakongomani wenda nicyo That's cyagobye another story now. iyi n'indi nkuru nanone And yabaye I impaka always ndende tell them, no, this is a Nari story babwiye- that doesn't involve me because ariko ni inkuru njye ntagomba how they kwinjiramo became kuko Congolese, bahindutse abakongomani whatever happened in ko bahindutse Congo, abakongomani ku byagenze muri Kongo ko byagenze hagati ya Kongo n'u Rwanda muri iyo myaka ntabwo rwose ni nakavutse I don't know. Nzi I rero cannot be asked sinabazwa ibyo ngibyo answer for ngo nsubize colonial times igihe ngo ibibazo byo mu gihe cy'ubukoloni problems. I was not there. sinari mpari And Rwanda is not kandi u Rwanda responsible for that. ntabwo rugomba kubijyaho uruhare ibyo I'm bintu going to noneho reka
last thing we went bijye ku kintu cya nyuma when you went to Washington, wenda twavuga ko igihe twajyaga Washington and which the whole process has inzira resulted yose yavuyemo ari gufatira u Rwanda ibihano, gufatira u Rwanda ingabo z'u Rwanda, ibihano ingabo z'u Rwanda, it's just sanctions, ni ibihano gusa, ibihano. and sometimes we even rimwe na want to tell rimwe them, say, wait a turashaka minute, kubabwira tuti mutegereze gato, let's understand each other. reka What's going twumvikane, on? ni iki kijya mbere, And there is no time ati nta gihe for Rwanda cyo kuganira n'u Rwanda, kubatega amatwi, it's just sanctions. n'ukubahana nibyo tuvuga. Noneho before we went to DRC, ubwo najyaga muri Congo, ubwo najyaga muri Washington DC ku ya 4 Ukuboza gusinya amasezerano, amezi 2 imbere yaho twatanze amakuru y'ibyari bigiye kuba muri Uvira bitewe n'ingabo zari zivuye i Burundi n'ingabo za Congo, icyo bari bagambiriye gukora n'ibindi twabahaye byose, bari babizi, bashobora kubihakana ariko biri mu nyandiko biranditse. Igihe Uvira afatwaga babonye umwanya wo kuvuga bati sawa, none urabizi, reka tuvuge nk'aho u Rwanda mu by'ukuri rwatutse Perezida Trump kandi ukanga gukurikiza inzira ya Washington, bagaragaza ko rutubaha, nibo bateye gutuma Uvira ifatwa. Iyi Uvira twababwiye umuburo wabo amezi 2 imbere y'amasezerano. Ni gute none mushobora kudushinja ibyo ngibi? Noneho natekereje ku migambi bari bazanye wo kuvuga ko bazi ko bashaka gukemura ikibazo, bwa mbere ikibazo cya politiki, noneho n'ikibazo cy'umutekano gihuza u Rwanda n'akarere, hanyuma noneho ngo by'ubukungu, ubufatanye mu by'ubukungu hagati Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Congo, u Rwanda ndetse n'akarere kose. Navuze nturabizi, tekereje ko iki ari ikintu cyiza cyane. Noneho yakiriye neza rwose, twavuze tuti okay, ni ikintu cyiza, ariko ntabwo twe tuzi neza ko twamaze ahubwo gutegura ikindi kintu, kuko hagati muri ibyo haje indi nkuru. Murabizi icyo dushaka kugeraho, nta M23, nta FDLR, noneho dukorane mu birombe n'ibindi. Abo twabwiye ko mu biganiro byacu twakomeje kubwira abantu ko iyo bashatse gukora ibyo bashaka gukora byose, ariko mutekereza gute aba bantu hari uburenganzira bwabo, abakongomani M23 n'abandi nibo bari kurwana ku butaka, abandi kurwana mu buryo bwa politike hirya hino nk'uko mwabibonye, ririmo n'abayobozi b'amadini n'abandi. Ni gute mwibwira ko ibi byose bizagerwaho mutabanje gukemura zimwe mu mpamvu muzizi ibi ngibi? Bavuze ngo oya, turabishoboye, hanyuma tujya tubona abacanshuro bayo. Iki ni icyiciro cya kabiri cy'abacanshuro. Aba mbere babayeho yewe bananyuze ahangaha ubwo basubiraga iwabo, n'abandi bacanshuro rero tujya tubona barinjiye, nibo rero
somehow they buryo bumwe converge with the policy bafite gahunda on the region and on resolving yo gukemura ibibazo byo muri kano karere nibo bategeka kandi ndatekereza ko abari bo ngo bagomba kurangiza ariko iki ikintu cya mbere cyari kurangira yari FDLR hanyuma akarangiza M23 ariko barahinduye uyu munsi bavuze ngo ni ukurangiza M23 ntabwo ari kurangiza FDLR ntabwo ihari bari gukorana nabo rega bakorana na leta ya Congo. Ibi byose birazwi ariko ikibazo gikomeye muri politiki y'isi nuko hari abantu bibwira ko aribo bategeka icyo ukuri kugomba kuba ari icyo n'ikigomba kubaho, ibindi byose ugaceceka. Ibyo nibyo ngo biri kubaho n'uyu munsi. Ikirimo kuba uyu munsi ni uko yizanye ikintu bahita bavuga ati turagufatira igihano. Niyo ngingo ihari. Ikintu ntashobora kwibagirwa navuze bijyanye n'iriya nkuru nababwiye mu byumweru n'amezi ashize bike bishize mwumvishe iby'inkuru y'ubwicanyi n'imirwano byabereye mu gace kitwa Minembwe, akikije Minembwe, ahantu hatuye abanyamurenge n'abandi. Igiteye impagarara kandi mu ntangiriro nubwo twabibabwiye ko biri kuba kuri tele, tubwira abantu uburyo abantu bari kwicwa, tubwira abo bantu bafite ngo imbaraga, twabwira ngo abantu barimo kwicwa kubera ko ari za drone zitajya pilote zabarasaga zitavanguye mu masoko, mu nsengero, abantu benshi barapfaga. Ndatekereza ko umunsi umwe hazajyayo abakora icukumbura bakamenya uko. Ariko icyari giteje impagarara ni uko muri icyo kiganiro mpaka umuntu umwe aravuze ati ntukavuge icyo kibazo, ntabwo ari ikibazo kibareba. Rero kuri jyewe bisa nk'aho inkuru ya Paul ni nkaho imbwa kabo abantu bagomba kwicwa bazira uko bavutse, bagumye ko ibyo bitandeba. Bisobanuye ko ngomba guceceka uko byagenda kose, tugiye kubica. Baganire ni ibyo byo kugira nukomeza gukora ibyo ngibyo none. Abateye no guceceka. Ntabwo ibyo bikureba. Banavuze bati ese koko bari kwicwa urabizi? Nguru guhimba inkuru y'ikinyoma. Bisa nko kumbwira ngo ibyo nta kibazo bifiteho. Niba atari ikibazo cyanjye ko ni ikibazo cyanyu none. None kubera iki mudangakijwe nacyo? Kandi ibintu bigakomeza kuba bibi, mutabasha kubigenzura. So where we are now, aho tugeze ubu babwiye gusa ko tugomba kubana ingamba zo kwica zacu. Bati niyo twadufashe FDLR cyangwa dukorana n'ingabo za Congo n'iki, bakora ibyo bashaka byose, mwebwe ibyo ngibyo nimubibona muceceka. This is what we are being told. Ibintu byo twabwiwe. But making people shut up. Ko kugira ngo kubwira abantu ngo baceceke. Ceceka. I think it's going to be probably. Ndatekereza ko bishobora kuzagora kurushaho uko abantu bitekereza. Say we will support those who want to come and kill you. Mbese kuvuga ngo bazashyigikira abashaka kuza kutwica cyangwa se bashyigikire nkuko bashyigikira nkuko babashyigikira ushize. Tuzabyitwara muko tubyifuza. Rero ngo uceceke.
I only shut up. njyewe nzaceceka gusa uko napfuye. That's when I'm coming. Icyo gihe cyonyine cyo guceceka njye. Absolutely. Rwose byumve neza. That is the only way to make me shut up. Ubwo nibwo buryo bwonyine bwo gutuma nceceka. That's it. Nibyo. For the belittling everything and bapfobya akantu kose making it look like some people's lives are bagafata ubuzima bw'abantu bamwe nkaho just maybe I don't know. Wenda ntago mbizi. It's not my politics. Ibyo ntago ari politike yanjye. Ibyo ntago ari muri politike ya FPR. We're a small country. Igihugu gito cyane. Very insignificant in many ways. Yego se mu buryo bwinshi. You can do much harm to us. Adukorera bibi cyane. Granted. Bizemerewe. But boy. Ariko se bahungu. Is not a big thing. Mwifuza ko byagenda gutyo. Ikintu gito ntago turi abantu bato ntekereza mu buryo. Ushaka kugira ngo tuzime burundu. Badashaka kugira ngo FDLR izime cyangwa se 23. Bagati yewe namwe ubwanyu tuzatuma mutabaho. Zabazimya. Nshobora wenda kubitumira ngo bize. Ako sinshobora no kwifuza kugira ikintu nk'iki. But when it comes, ariko I have not been able to avoid it. Biramutse bije ko ntashobora kubihagarika ko bitaza. I think they find. I only wish. Ndatekereza ko bazabibona. Ndabifuriza mw'abantu mwebwe rwose nita cyane kubyerekezo bwawe. Mangayikishijwe namwe gusa. Nakabwiye ni mugende mu mugo mu ryame mutekereze. On the table for you. Murebere ku meza yanyu. Muteye mushora imari muri byo. If you are there waiting for niba muri hari mutegereje imfashanyo rwose for people to do you a favor, abantu bazabagira neza kugira ngo mubeho. Ayi. It would be very sad. Yababaje cyane. Kandi bitangaje. And it will kandi be a lot of our time and bizaba ari igihe cyo gutakaza igihe kinini cyane. Gaciro kizakiri gupfushwa ubusa. I hope that will not happen. Nizeye ko ibyo ngibyo bitazaba. And for that, kandi kubera ibyo I wish everybody ifurije buri wese amahoro. Inama nziza cyane. I hope to see you next time. Nizeye ko tuzongera kubonana. Mwakoze.